Ubusobanuro bw'izina Lenatha, bamwe bamuhamagara Linnea, abandi bakamuhamagara Lena, abandi bakamuhamagara Neta. Lenatha ni izina rikomoka mu Kigiriki, Icyarabu ndetse n'Ikilatini. Riva ku ijambo Lenathus risobanura kwicungura, hari naho bivugwa ko kandi risobanura umuntu woroheje cyangwa se urumuri. Rino ni izina ridashingiye ku myemerere iyo ari yo yose. Ni izina ritakunze gukoreshwa muri Amerika, gusa ubu ngubu ritangiye gukundwa cyane, ariko ibice rikunzwemo cyane ni ibice byo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Nubwo twakunze kuvuga Lenatha nk'uko byanditse, ariko ubundi bivugwa neza iyo bavuze Lenatha. Dore imico n'ibiranga abantu bitwa ba Lenatha. Lenatha aba ari umuntu w'inyangamugayo. Lenatha ni umuntu ushyira mu gaciro, kandi Lenatha ni umuntu uzi gutanga ibitekerezo byiza. Lenatha ni umuntu ukunze kwitakariza icyizere, cyane cyane ku bintu adasobanukiwe. Lenatha ni umuntu uhora ushaka ubusobanuro. Lenatha ni umuntu utagira amagambo menshi ahubwo akunda ibikorwa. Lenatha ni umuntu ukunda ubwiza karemano, kandi Lenatha usanga abantu bamuzi kandi banamuvuga mu buryo butandukanye. Lenatha ni umuntu udakunda ikigare. Lenatha ni umuntu uzi gutera ibakwa abandi, kandi Lenatha ni umuntu ugirira icyizere abandi. Lenatha azi gutega amatwi abandi. Lenatha akunze kuba ari umuntu utagorana. Buri myuga ba Lenatha bakunze gukora mu nzego z'umutekano. Bakunze kuba abahanga mu gutekereza, abasizi, abanditsi, abajyanama ndetse n'abarimu. Amwe mu mabara ba Lenatha bakunda ni umuhondo ndetse n'icyatsi. Iminsi y'amahirwe kuri ba Lenatha ni ku wa gatandatu ndetse no ku cyumweru. Reka nizere yuko wowe waridusabye byagushimishije, kandi rwose wowe witwa Lenatha, niba uzi umuntu witwa Lenatha, niba uturanye na Lenatha, nawe mwifurije kugira ibihe byiza. Njye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.